Burya n'umusore uzagukunda akaguporopoza ko mubana, akakubwira ngo banza umpeho, ujye umenya ko ari intumbi. Buriya si ubunyobwa kwaka ngo ahekenyeho, ni intumbi. Ni bombo se. Burya ni chéri wawe ni intumbi, ujye uhita umenya ko ari intumbi. Umuntu uzakubwira ati ndashaka ko tuzabana, naragukunze, hashira iminsi atari ko nubwo ntarajya kukwereka imiryango, ndumva twabanza tukajyana tukaryamana, ni intumbi. Ngo ndumva ngo ntarabura ngo iminota 2 ngo mpfe, ngo rwose ngo nitutaryamana ndapfa, pfa, genda. Oya, umuntu nakubwira ngo oya, ngo ndumva ngo nutabikora ngo ndi bupfe, wamuretse wa mukobwa wagapfa, ko n'ubundi yarangiye, ahubwo tukamushyiraho umusaraba, ko aricyo cyaburaga. Hari abantu dutunze rwose, ni ukuri pe, abana b'abakobwa benshi bananijwe n'icyo kintu. Umuntu akaguporopoza urukundo, akagusura iwanyu, iwanyu bakamumenya, abasaza be bakamumenya, umuryango ukamumenya, inshuti zikamumenya, mukanerekanwa, akagupanga ikigeragezo, ahubwo ati iri joro nutama njyewe ndapfa. Nshuti yanjye, mukobwa murumuna wanjye, wamuretse agapfa bakamushyingura, wamuretse bakamuhamba, ko n'ubundi yapfuye kera. Buriya nta muntu utunze n'ubundi, ubwo uko abivuze uko ni nako nimugera no mu rugo azajya kubireba no hanze.